ari ikintu kiri gusohora njya mubaza gushyigikira ngo kudufasha abantu gute se none si ibintu byawe n'ubizi koko kuko batagiye gutabara uko niko kutubafasha nimba se nta mwanya bari bafite none si baza nta mwanya bafite kuki mushyigikira kuko barenda nta n'undi bufasha wabahereza ese wewe bufasha urajya ngo wubakire ikibuga cy'indege kamaze mubaza wowe urumva ibintu bakoze ataramufite aka ingambwiza kuri ngo bashyira mu gaciro ibintu bakoze ataramufite nta mafuti bakoze none se niba batagiye gushyingura birabuza umupfuko wa yapfuye kuko kavuga nabi kweri si ubwo urumva ko ari wowe ishyire mu cyimbo cyanjye nawe ngize ibyago si wowe ntabwo waza kubona abantu byaterwa nuko byemeza kuko n'undi naza ntabwo bikuraho kuri buze ko wapfuye asisitenti ntabwo ari myiza pe mba mwegere nka mushiki wanjye kugira mbanze nkubaze tunumvishe aya makuru dukwiye kujya kubafasha ariko ntabwo uri kunyumva ntabwo ari byo kandi ntabwo ari byo pe mba mwegere kugira ngo mfashe twegere mu matungo mbwira ariko ntabwo uri kunyumva mvareho ndumva ufite ikibazo cyinshi ufite n'impuhwe nyinshi okay reka basi tureke ibyo dusanzwe mu buzima busanzwe kuko basi dutekereza kuri famiye ese ubwo urumva ko tutagiyeyo okay basi twe batureke tujyeyo we nawe basi ngiye nawe tujyana nzeye nta mwanya mfite sisite biri nama mfite ibiri se ntabwo najya mu cyaro urabizi iyo ngeze hari ngiye ngeze mu cyaro rwose cyaro kiyo ariko oya basi uko barara abavandimwe ntabwo byakunda ahubwo ndumva ageze mu kwe rero ushake wakora imihanda washaka icyo ukora ushaka amafaranga yawe ugenda ariyubahereza sisite ntabwo ari byiza kandi ibintu biba n'imico mibi pe intebe n'imico mibi ntabwo iri myiza ndabona ari kundera umwanya sisite wajya ureka iyi famiye noneho ndayigenza nshobora kuba najyayo nkareba bene wacu cyangwa nshaka akandi kazi nakora noneho nkareba ko wenda n'umuntu yazatera imbere kuko turi imyanya inzara yazatwica ngo mbona njya kuduhahira kandi ntakiriho yitabye imana ushaho reka mama ninde wakugize iyo nama koko mama wa yarapfuye niba batabara ubu urumva bari gukumarira cyangwa kuko ushaka kujya kuba umugaragu wabo cyangwa se ubu urumva ntibakubone ahubwo ugiye kubatera isese n'abantu nk'abariya abantu batagira ubumuntu kuba bumva umuntu yatabarutse ageze gute none ngo ujye ubwo se uko kumva utayobye koko nishe ko ninguma none imbere izatwica yanashakaga byibuze amuwe mumfashije mushiki wanjye ngere iyo mbanze ndebe uko wenda n'icyahinduka nshaka kutagera ubona nshaka no kugera ibintu bigahinduka bigahindura isura wenda nkaba ari ikintu nageraho kubera ariko nzi gukora kandi nzi no kwikorera imizigo nabikora byose nyine nkareba ko hari ikintu nazajya mbona wenda nkoherereza mushiki wanjye nawe nawe tugashakisha ubuzima kubera yuko byibuze mama niwe wajya kudufasha urumva muri ubwo buryo kandi nta wundi muntu namusigira kandi sinamusiga ntari abonye numva rero mu buryo runaka muri abana banjye urabizi si byo rwose nta kibazo cy'umuryango wawe nigeze ngira nta nubwo nanjye nakunda kukumva ngo nuko ntabyo nta mubyeyi usigaranye si byo ariko ndabanza mbibaze ntuza gatare kandi ndabizi nawe ntabwo abyara kumusigara na sibyo ngo hari ikibazo gihari we arabyemera natanabyemera ndabimwumvisha humura nge ndabikwemereye gusa nk'umuntu w'umugabo ufite umufasha wumva sinapfa gufata umwanzuro ntabimubwira ariko humura arabyemera byibura sane n'undi muntu waba uzi usanga yakubyibura akatangira kukwigisha akazi nawe urabubwira wagenda wakira nubwo ntabyanze uzagaruka humura ntacyo uzaba si byo ibyo natekerezaga nanjye ariko ndumva wenda uko mbyizera ntabwo bizanga kandi ikindi wenda bashaka kwanga kudufasha kubera ko batatubona iruhande rwacu iruhande rwabo wenda umuntu nabegera bashaka kuzamufasha nta kibazo ngo rwose uze kumubwira nta nubwo abyanga reka ngenda naza kumubwira ngo kumubwira akamutegura hazaba
Sabas Rakos of Gondaza, Kukuza, Kukuza, and Ninja, and Ovichim Lagani, you know, no one comes among the sieges. Aho ubundi nyine ubuzima kuri se se kwari kwihangana ashaka kuzi ibibazo bibwira abana abagabo n'abagore bigiranye si umuga abo buzima urana tuzagushobora kugeza nk'ukuri sishobora na bimwe nakubwiraga ngo imiti tuzashira mama n'aba atagihari mbega ubuzima tugize kuba imfuzi tugeze kuba abakene tugize kuba imiryango itwanga mama njye ariko nagize igitekerezo kihe ngiye kujya mu mujyi ngiye kujya I Kigali ngiye kujya I Kigali niyo ntashaka bene wacu nashaka undi muntu nkorera akazi ko mu rugo akampemba byibuze nkabasha kugutunga nese naguma hano ko ntabasha guhinga njyenyine uzabajya kwa bene wacu batigeze badutabara uwagenda ubabwira ngo hari wenda wasanga babona umuntu mu maso yabo nta kundi bapfa kumufasha kuko nta kundi bagira turajyana ariko si ubwo urumva nakujyana I Kigali koko nese ugiye kumbwira ko iyi nzu ngiye kusigaramo njyenyine reka njye ndi umuhungu kandi nshaho nagira hose nshaho no kurara no mu iteme cyangwa arara n'ahandi hantu ako se wowe nakubungana simfite ahantu ngiye basi ikintu natekerezaga nuko nshobora kugenda narangiza nabona ubuzima bukunze nkazakuzana muga inanze bazayicira mu pe inanze none sindi ngo nago nabusiga muri inzu kuko si sinzi nikishe mama kuri bukije mbatubwi uri bukijambo yatubwiye kandi nta muntu wavuye kandi narangiye ngaza rubwe mama byanga bikunda nubwo tutamubuze ni wa hano hafi none urashaka kunsiga muri iyi nzu urashaka none uzasange bayinsengeyeho kunsiga kwa ndana nisi ikibazo kiri hehe kwa ndanda nta kibazo ariko afite umugore njya mbona utari umuntu mwiza rwose ese hano uzaguma niwe uzaba uri mwiza nta mugore we sinjya mpura nawe kenshi ariko gake duhuye ahora motera ntajya avuga gake uriya mugore ubona tuzashobokana ushobora kuba uvuga kubera kandi nta mutima wawe nese ubundi ukeka ko aho ngiye ngiye bagiye kunyakira nk'umushyitsi mu rugo cyangwa ubundi aho ngiye ngiye gukontara kandi ikindi umuntu yakugaburiye akakubwira nabi bivuze ikintu ubuzima twabayemo ubundi se ubwo wenda kikaba ari bukwemerera kunyakira ndabisaba ndanda numve ikibazo sinzi niba wenda ari mu byakira ariko ndabizi uko bishoboka ubu si iyi nzu koko tuzayisiga gutyo iyi nzu si impeke cyangwa urabona ari iyihe gusa ntabwo wapfa kugurisha ahantu nyine nta uretse ko utabona n'uhagura yaba twe tubonye n'uhagura basi tugatangira kuba ngayo oya byibuze ubuzima bwanze twagaruka hano tugashaka ikindi kintu umuntu yakora si ubu ntuzagenda ukanyibagirwa koko muga ukagenda ugakira nka bene wacu bandi bakize bakatwibagirwa si ubu ntaba ntarakwibagiwe tubana muri buno buzima kuko nagira ubuzima bwiza nkatwibagirwa ivunge n'ibincangu uzabona musanze ntabwo nzagenda ahubwo reka njye kubaza dana byibuza muri iki gitekerezo numve ko hari ikintu yamfasha nanakunze njyewe n'ejo nagenda nanyemerera n'ejo nahita ngenda mbese uzabona tike kujyana bazi nzayiguza bazayima wazayiguza cya gihe se mujya mujyana ku ishansiyo nimba ari ishansiyo ubu ngubu ikose ubu ngubu ko nyine niwe nzayiguza kandi azayima ahubwo reka vuba reka njye kuvugana ngenda butarira noneho ejo menye yo kuruga wundi meze niba nabyuka ngenda ntawuburana n'umuhanda mugagenda nzahasigara nase nakora imana igufashe bakwemerere basi mbona aho nsigara
Gaju! Wisange nta kibazo. Murakoze. Gaju. None se kutambwiye n'ukuntu witwa. Gaju. Mugabo. Mugabo. Gaju iwanyu ni he? Gaju mwereke icyumba ariko muri icyumba gisa neza. Hello. Wey, ngiri we. Muraho muraho. Hano hari umwana wanyu nari mfite wari warababuze. Mugabo. Yitwa Mugabo. Nashaka kugira ngo mbabaze niba ejo namuboherereza nka mu mumotari wanjye akamugeza aho ngaho mukambarangira. Sawa, noneho murakoze. Ubwo ejo mu gitondo nzamwohereza, ubwo bazazana n'umumotari wanjye. Namukuye ku muhanda ngo yari yabahamagaye nimero zanyu zitari gucamo. Na kibazo ubwo ngubwo mu gitondo. Yego, mu gitondo ndamuboherereza. Sawa. Sawa, murakoze. Yego, namwe. Murakoze cyane n'ukuri.
ejo mu gitondo rero umumotari wanjye azaza mujyane tuzanze tubamagare batuyobore urakoze pe ndishimye mva ntiwabyumva ukoze cyane imana izabahembe ku bw'ineza mwangiye ndetse binyuze niteguwe sawa Ngabo baramutse gukaza meze neza ako se wowe nta nubwo ushobora no kuza gusoza abantu mu gitondo naramukiye mu mirimo hano Okay. Wagufashe se ko mbona oya ndabirangije n'ubundi ariko ndabyikorera ukatira inyanya oya ndatanze irangiza wowe ntabwo ntabwo bishobora meze neza se warumutse meze neza uzi inkuru nziza ababyutse babwira ngiye kujya mu muryango wacu tu wabandi nahamagaye telefone yabo yaciyemo mwese ubu ugiye kudusiga mwese ubundi wakugumiye hano hari ikibazo natwe ko twabaye umuryango wawe waretse kugenda uretse kudusiga ukaguma hano si byo mfashe neza ndi n'umuryango wanyu ariko nyine urabona barani bene wacu kandi buriya banahangayitse ahantu ndi ngomba kujya kubareba muzafasha na mushiki wanjye mwese ko mwari kubabaje tuki nta kibazo basimbwire kuzajya uza kudusura nzajya nza numva nabyanga ningera y'ubuzima buzahita buhinduka mbeho neza njyewe nzahita ngaruka numva ikibazo ni uko telefone yawe itacagamo ariko mama waramfashije arabahamagara bahita bavuga ngo uje bazandangira nta kibazo base reka undi muretse nsa kamisha vuba urye niko ntaka ntungo mungire ya umeze mute muturaho uhamenye ute namagaye bakurangiye ari kujya umpamagara shaka namagaye umugore wawe ya kutambuka se ko byari ngo wowe kukubwira ntabwo arahaje ngo umeze turaho ariko birashimisha ariko wisange mu rugo wisanzure umwana mu rugo cyane teka kamufashe nta kibazo kumushyiriye umugenzi atabura yagize se papa kuri kuyimara ngenda wiki
hano zuri tabira buze eh oya rekereke gira abuze cyo kumwese akane ka orange gira gira ambaye waratimwe rogona ibana ipengize imwe nushakye mu gura mu cyuma amazi nta robine iri hariya eh ya ayo ayo sasha neza neza usa nasko neza neza agira ngo mama fanta yo prima kandi nta indi hari eh usa nasko sha neza neza nyere ko uvuga nta agira ngo yagiye mu ndarongera agaruka so ndiwa kandi umwana ngabanza nguko fa kumwibutse kansa kansa Madame Arumus, Sherwan, Shombury, a warning. I'm going to call you busy. I need you some quitter away from another quitter. Your name is a Jimmy Mamie Shubury. I could have a team on the way. Yafite na kastrese bwa buryo uri kumureba uko ntabwo ari ubindi bindi ni kastrese kakazi k'ibintu byinshi abarimo nta mutima mu bwigirizwa kwe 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 kw